Gahuzamiryango mu karere k'ibiyaga bigari. Ndabashuje nshuti muteze amatwi BBC. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro Imvo n'Imvano. Turi kuwa gatandatu tariki 6 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2021. Ikiganiro cyacu cyo kuri wa gatandatu turavuga ku kibazo cy'inda ziterwa abana b'abangavu, abakobwa bari hagati y'imyaka 14 na 18. Bamwe mu babyeyi bafite abana bahuye n'icyo kibazo baganiriye na BBC. Bavuga ko abana babo batewe inda mu gihe cyaguma mu rugo umwaka ushize, ubwo icyorezo cya COVID-19 cyagaragaraga bwa mbere mu Rwanda, bikabaviramo kureka amashuri. Muri iki kiganiro turavugana n'abo babyeyi. Minisiteri y'Uburezi mu Rwanda isobanura ko abakobwa benshi batasubiye ku mashuri nyuma yo gutwara inda zitateganyijwe, ariko ko ihora ibashishikariza gusubira mu ishuri nubwo baba bamaze kubyara. Ni ikibazo kimaze gufata intera ndende mu Rwanda. Imibare itangwa n'impuzamashyirahamwe iharanira uburenganzira bwa muntu CRADO yerekana ko buri mwaka byibuze abangavu 15,000 baterwa inda zitateganyijwe. Turavugana n'abo mu muryango wa CRADO. Hagati aho kandi urwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB ruravuga ko mu mwaka ushize wa 2020 abantu basaga 4,452 bafashwe batangira gukurikiranwaho icyo cyaha. Muri iki kiganiro turavugana n'ubuvugizi bwa RIB batubwire uko bitwaye muri iki kibazo n'ingorane zirimo mu gukurikirana abakekwa gutera inda abangavu. Ikiganiro ni Imvo n'Imvano, gendi Yves Bucyana. Samirana radio yacu dukunda cyane, BBC Gahuzamiryango. Nongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu. Ndi mu murenge wa Rukara, ni mu karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba hano mu Rwanda. Imvo n'Imvano yagiye gusura bamwe mu bana b'abakobwa bataye amashuri kubera gutwara inda mu gihe cyaguma mu rugo cyatewe na COVID-19 mu gihugu hose. Turaganira n'abana b'abakobwa batewe inda bikabaviramo guta amashuri bitewe n'uburyo bumwe cyangwa ubundi. Turanaganira n'ababyeyi babo cyangwa se abandi bashinzwe kubarera. Warabyaye? Yego, narabyaye. Natwise ari mu gihe cyaguma mu rugo, nibwo natwaye inda y'umwana metse mu mugongo. Warigaga? Yego, nari umunyeshuri siniyafone ho nari ngiye. Byagenze gute ku ishuri? Narakomeje ndiga, ngeze aho ngaho nyine ndabyara. Njye nashakaga gusubira ku ishuri nkajyana n'umwana ngashaka uwamumfasha, gusa byaranze. Ku ishuri nibo banza se? Yego, bitewe nyine barambwiye ngo ninzane umuntu ugomba gusinya yuko umwana nta kibazo azagira, kuko ubuzima nari ngiye kujyamo ni ubuzima bwanjye njyenyine, nikodeshereza nishyurira ko nawe nari mfite. Yego, kuko nawe nari mfite unkurikirana, nanone nari mfite umfasha, usibye ko nyine nari kugerageza mu bushobozi mfite nkajya niyambaza abandi bantu b'abafamiliye. Mu muryango ninde ukureberera? Ufite ababyeyi? Ababyeyi barahari, gusa nta n'umwe undeberera, nta n'ubwo mbana nabo. Kuki utabana nabo? Warabataye ukimara kumenya ko utwite? Oya, ntabwo nabataye, bitewe n'ubwumvikane buri hagati yabo, uko ari babiri ntabwo bashyize hamwe, nta n'ubwo bumvikana. Mbere yaho gatoya nyine njya kujya kwiga groupe scolaire Karambi, nigaga muri interina muri Gatsibo. Hanyuma biba ngombwa ko ubushobozi bitewe n'ubwumvikane bukeya bwo mu rugo birahagarara, nyine bamvayo kubera ko bari banze kwishyura. Nza aho ngaho Karambi maje mbonye ukuntu nyine bari kwitwara, nta bwumvikane, baraserera buri gihe, abana natwe tugahura n'ibibazo. Nakomeje kwihangana nyine mbana nabo. Ngeze aho ngaho nibwo nahuye n'ikibazo cyo gutwara inda y'umwana
nanjye ubwo babimenye batangira kujya banoteza bambwira nabi, nibwo nasanze gasaza kanjye gatoya kabaga ahantu konyine, niko turabana, karanyakira turabana. Ku ishuri bari barabimenye yuko wiga utwite? Oya, ntabwo babimenye kuko nyine ntabwo twize igihe kirekire. Babimenye ari uko babonye mfite umwana ngiye kubasaba umwanya kugira ngo nkomeze nige. Uyu muryango rero wawumenye ryari kugira ngo utangire banagufashe? Wenda wawumenye ryari ko hari umuryango ushobora kwegera abana b'abakobwa batwise cyangwa se batwite cyangwa babyaye? Wabimenye ryari? Uyu muryango twabimenye amashuri arimo arafungura ngo dusubire ku ishuri, nibwo nawumenye. Ariko njye ubwo nari maje kuva ku ishuri bambwiye yuko bitakunda kubera uno mwana nimba nawe mfite wamufata mukuru usobanukiwe nyine ubuzima bw'umwana. Nibwo rero shangazi masenge nyine yaje, nibwo naje nganira nabo, barampumuriza barambwira ngo ninihebe, ngo ninuze, birashoboka yuko namubyara konka agacuka ubundi nkasubira ku ishuri. Mbabwira yuko nshobora kutazabona ubushobozi icyo gihe kuko nzaba nita ku mwana, nanjye ubwo ngubwo ngiye kwita. Nanjye barambwira ngo ninuze, umuryango nicyo waziye gufasha abana bahuye n'ibibazo nk'ibyo ngibyo kugira ngo basubire mu murimo bahorezemo. None iyo uganiriye na masenge wumva ufashwa? Tunyururemo. Biranduhura cyane ko ni umuntu mba hafi cyane, bakampumuriza mu buryo bashoboye, bakamfasha. Ikindi bakantera imbaraga zo kumva yuko nagomba kwiheba ngo numve ko ari bwo ubuzima bwanjye burangiye. Iyo banganiriza bambwira yuko ibyabaye atari ngombwa ko bizongera kumbaho, bakambwira yuko ngomba kuba hari icyo nahindura. Kandi ikindi abo babyeyi banjye bakaba bakongera bakagaruka mu murongo bahozemo. Ese baguhuza n'ababyeyi? Yego. Gute, mu buhe buryo? Baragenda bakaganira n'ababyeyi banjye. Ubwa mbere baragiye baganira n'ababyeyi banjye, ubwa kabiri turajyana, ubona ko nyine batangiye kugenda batuzamo. Mujyanyeyo nibwo wari usubiye mu rugo bwa mbere kuva aho ubyariye? Oya, ntabwo byari ubwa mbere. Najyagayo nkabona si neza, ariko nkajyayo kuko nta babyeyi banjye ntabwo nareka kubajyayo kubareba. Ariko ujyanye na masenge wabonye hari icyo bihinduyeho ku mibanire yawe n'ababyeyi? Yego, ntawazaga kunsura icyo gihe mbyara no mwana, ariko maje kujyana na masenge mama yaje kunsura na papa araza, baransura bafata umwana kuko mubyara ntabwo bari bakabikoze. Ariko maje kuvanayo na masenge yabaganirije, baraje, mbona baraje baransura, bambwira baranyihanganisha, barambwira ngo nihangane. Ubu uba hehe? Ubu ngubu mbana na musaza wanjye wiga primaire, aracyari mutoya, nawe nabonye bamutereranye nyine mu bushobozi bwanjye mfite, mfatanyije n'uwo twabyaranye, turi kumufasha kugira ngo yige asoze primaire, wenda na secondaire Imana nibishaka azayiga, kuko ndamwifuriza kwiga, ntabwo nshaka ko azacikisha amashuri ye. Igihe cyaguma mu rugo usanga cyaratanze icyuho ku bana b'abakobwa? Yego, umwana arabona yuko yiguma mu rugo nta hantu wenda yabona yakora ikintu akeneye, kuko dukenera byinshi. Nimba ubwiye umubyeyi akakubwira ati mva imbere, icyo gihe ntabwo nzaseba ngo njye mu bandi nze guseba, nzashaka uburyo njya gukora ukugira ngo mbone ibyo ngibyo. Rero ikintu navuga, iguma mu rugo nyine iri gutuma abana b'abakobwa tutwara inda cyangwa twishora mu bintu bitari byiza, ariko ntabwo ari cyo gisubizo.
hari uburyo bwinshi dushobora kuba twabona ibyo dukeneye tutishoye mu ntuza mu ngeso mbi. dukoresha amaboko yacu, guma mu rugo ye kuduherana ngo twishore mu ngeso mbi. Hari ikindi wenda warenzaho kuri iki kiganiro? Birahari byinshi, gusa icy'ingenzi ndi kuvuga ku bana b'abakobwa babyariye mu rugo cyangwa bacikishije amashuri. Ntabwo ari ngombwa ngo twihebe cyangwa bihebe, bumve yuko batagomba kuba open ngo baganire n'abandi, bafunguke nyine baganire n'abandi kandi bisange aho abandi bari. Uwiga agasubire kwiga ngo yumve ko nyine bimuteye isoni, oya, niyumve ko nyine byabaye n'undi byamubaho, agenda ajye kwiga, kuko ntago kubyara ntago bivuze ngo ubuzima bwawe burarangiye, oya. Niho intego avuge ngo ndabyaye ariko ntibizongera, sinzibizongera kumbaho, ahubwo intumbero yanjye, intego yanjye niye kwiga, kwiteza imbere, nkashyira hamwe n'abo tutari dushyize hamwe, nkiteza imbere mu buryo ubu n'ubu, cyangwa nkiga nkabona diporome. Umwana w'umukobwa undi imbere ntabwo aruzuza imyaka 18, ari nayo mpamvu nganira n'umubyeyi we. Umukobwa wawe ntabwo arageza ku myaka 18? Ntabwo yari yayigeze. Ni ryari mwamenye yuko atwite? Twabimenye inda yujuje ukwezi. Nyine nahise mbyakira, menya ko ishuri aritaye, mfata umwanzuro wo kujya kumupimisha no kugerageza kumwitaho. Umenya ko ishuri aritaye. Ubundi yigaga mu kangahe? Yigaga mu gatandatu amashuri abanza. Mwarakurikiranye se? Mwaba muzi wamuteye inda? Ntabwo twamumenya neza. Byari igihe cyagiye cya covid, ubwo umwana yagiye i Kigali agiye gusura bakuru be na ba nyina wabo, ahurirayo n'uwo musore. Ubwo sinzi ukuntu bamenyanye, abamuteye iyo nda. Agarutse aje kwiga, ajyaho atangira ku ishuri ibyumweru bikeya, ibimenyetso bitangira kugaragara. Gushora barariretse. Ibimenyetso by'umwana byatangiye kugaragara, ngo yajya ku ishuri akaza yarwaye, nawe acika intege zo gusubira ku ishuri. Nibwo mwafashe icyemezo cy'uko arireka, mutiriwe munaganira no ku ishuri? Nyine ubwo tubonye kuko komaze gucika intege, ubwo nambwiye ntiwasubiye ku ishuri, ati nta mbaraga nifitiye. Kandi ubwo atangiye kurwaragurika, yirirwa aciragura, rwara za malariya zidashira, rwara ubwo buntu nk'ubwo bwose. Ubwo no ku ishuri nta kintu bari batubaza, kandi ntago yakunda gusubira ku ishuri. None ubu mubona amaherezo ye n'ishuri bizagenda gute? Aramutse abyaye akabyara neza, ntabwo mwibaza ko yasubira ku ishuri? Nyine abyaye neza yasubirayo, ariko ubwo bidakunze yirashwa mushakira nk'imyuga, akiga nk'iyo myuga. Ubwo turareba ubushobozi bw'ababyeyi kuba bashobora kwigisha abana babo mu gihe wenda habayeho ikibazo cyo gutwara inda. Aramutse yemeye gusubira ku ishuri yasubira, kubera aracyafite imyaka mikeya. Ariko atabyemeye, kubera ari nk'uko umwana mu cyaro iyo yabyaye aba yumva yiyanze, aba yumva atagifite kujya ku ishuri muri bagenzi be. Mwe nta kibazo bibateye kigendanye n'ubushobozi? Ikibazo kirahari, ariko umuntu aragerageza agashakisha. Hari uburyo mukurikirana se mukamenya wenda uwamuteye inda, cyangwa mwarabiretse? Twariyakiriye. Niba yamuteye nyine yamuteye inda ari munsi y'imyaka, ariko n'abana bihigiwe uranamumubaza akanga no kumuvuga. Kuko rero ukarekera ukavuga ati kantegereza ikizaba. Yewe yamaje kumbwira ko atwite, ubwo icyo gihe nyine kubera ko kwa muganga yararwaye arembye, mwohereza kwa muganga nzi kwenda ari ubundi burwayi, agiye nyine asanga aratwite. Yarigaga. Hanyuma ubwo nibwo yahise nyine ava mu ishuri. Ntago namubwiye nabi, ahubwo narabwiye nubwo nuko nta kuri twabigenza, uretse ko nubundi we yabumvise ko atwite, igira n'ahantu anabyarirayo, uretse ko bamfashije nk'inshuti n'abavandimwe, anabyara bazwi. Ubwo rero kubera ko nubundi amahirwe nari mfite, twari mu cyiciro cya mbere, mituweli nari nyifite, hagira ngo wenda ndavuga nti ubwo umwana wenda ageze aho wenda azanakura, wenda murere, ni wenda nakwihangana mu bukene bwanjye nkanamurera,
ntabwo narabyakira mu bukene bwanjye nta kundi nabigenza n'ubu aracyari mu rugo kandi ngo wayimuteye n'ubundi ndabona hasanga atazanamutwara rwose kuko nawe urebye ni nk'aho atishoboye. none nta zindi nzira z'amategeko ku muntu wateye inda umukobwa utarageza no ku myaka? amategeko nyine ngewe naragiye mbwira umudugudu arambwira ati rero naje hano ku murenge hari ibyo batubajije turi kumwe biba ngombwa yuko bantuma abatangabuhamya bw'ukuntu yari atwite. icyo gihe naraje mbabuze nisubirayo ndanareka ndabyakiriye. ndacyari mu kiganiro imvo n'imvano, ndi kumwe n'undi mubyeyi hano. wowe umwana wawe yarageze mu mwaka wa kangahe? yarageze mu mwaka wa 6 segonderi. ngira ikibazo nyine cy'uko muri covid atwara inda, mbura ubushobozi bwo kumusubiza ku ishuri. urumva nyine iyo umwana yabyaye ntago byashoboka, bari inzitizi nyinshi ndende kandi ntishoboye no kuba n'ubundi kumurira byangoraga, ariko hakazamo n'inzitizi y'uko yabyaye. aracyari umwangavu, ntago nubwo umugabo yakwemera kumutwara ntago bakwemera ko ajya mu rukiko kuko atujuje imyaka. mu rukiko gusezerana? byari muri guma mu rugo, niko nibaza ko ariho yamuteye inda. byari muri guma mu rugo kuko icyo gihe nyine byabaye nyine ajya ku ishuri nta kibazo cyari cyarabaye, ariko guma mu rugo nyine abana nyine nabo babonye umwanya wo gukubagana. wese iyo muganira wumva abivugaho iki? nyine nawe byaramuhungabanyije cyane ku buryo buteye ikibazo. nyine ubona ko n'ubundi afite ihungabana kuko yari afite umwete wo kwiga kandi ishuri arikunze arishaka. nanjye ku mubyeyi we kandi nanjye numva narahungabanye mu buryo bwose bubaho. njye abana mbarera njyenyine, umugabo yabantanye ubu hashize imyaka 9 ntabana n'umugabo yarantaye. abo bana nyine nabareze mu buzima bubi, ndabagwagwana mbacira inshuro ngira gute. nyine agahinda mfite nuko nk'uwo ari we wari imfura yanjye ari we wagakwiye kuba yamfasha barumunabe agahura n'icyo kibazo cyo gutwara inda. nyine n'agahinda karekare nyine ndagafite. uwamuteye inda bimeze gute? arahari? muramuzi? ntago yahunze, arahari, turavugana, ariko aranamufasha nyine bya gikene. nawe nta bushobozi burebure afite. ubu muteganya yuko uwamuteye inda bizagenda gute? ubundi ahenshi bajyana mu nkiko. ntacyo byamarira kumujyana mu nkiko kuko niba yabashaga kubona niyo sabuna akaba yayimuha, kumujyana muri iyo gereza ndumva nta nyungu byangirira, nta nicyo byamarira, kuko mba mbona yenda abasha kuba yamwitaho abonye ubushobozi yamutunga bakubaka urugo. aha rero mu murenge wa Rukara hari umwana w'umukobwa, amakuru namenye nuko atwite, ariko akaba afite imyaka 17 y'amavuko. nawe yaje gushaka ubufasha. ikibazo cye reka nyiganire n'umuhuzabikorwa w'umushinga Masenge Mba Hafi, ukaba ari umushinga ufasha abana b'abakobwa bahuye n'ibibazo byo gutwara inda z'imburagihe muri uyu murenge wa Rukara. nitwa Denise Nuwayo, ndi umuhuzabikorwa w'umushinga Masenge Mba Hafi mu murenge wa Rukara mu karere ka Kayonza. muri uyu mushinga Masenge Mba Hafi turi buvugane na ba Masenge mu kanya. ikiganiro n'imvo n'imvano. banza utubwire imanza mukunze guhura nazo. nduzi ko ari imanza z'abana b'abakobwa. hari nk'uwo dusanze hano uri munsi y'imyaka 18 aratwite. hari izindi manza zitandukanye mugenda muhura nazo nk'izi ngizi muri uyu muryango. urazitubwira, utubwire nuko muzitwaramo. Mwakoze cyane. iyi manza dukunze guhura nazo ni iz'abakobwa batwaye inda z'imburagihe ndetse n'abakobwa bamaze kubyara izo nda z'imburagihe. iyi manza zikunze kugaragara ziva kuba bateye izo nda. ni ukuvuga ngo bamara kubatera inda bakabihakana, bamara no kubyara, igihe cyo kwandikisha abana mu irangamimerere bikaba ikibazo, abana bakabura aho babandikisha. hanyuma izindi manza dukunze guhura nazo ni iz'ababyeyi batabasha kwihanganira ko umwana yasamye iyo nda cyangwa agiye kubyara akaba yamwirukana mu rugo, bikaba byateza amakimbirane. tugarutse kuri uyu mwana uvuze, ni umwana nyine uri munsi y'imyaka 18, yabanaga na nyirakuru. yambwiye ko afite 17 kandi aratwite. aratwite, yatugezeho abana na nyirakuru atishoboye, amwohereza kwa nyirasenge. agezeyo mubyara we amutera inda, nyirasenge aramwirukana, asura kwa nyirakuru
asubiyeyo kureba uwamuteye inda ni mubyara we ngo agire icyo amufasha, aramwihakana. Yatugezeho adusaba ubufasha nyine kuko yari yatangiye gushaka ibyemezo byo kujya kumurega muri RIB, gushaka ubufasha muri RIB. Izo ka rero uravuga ni bafite imyaka 17 ziragaragara, hari n'aba 16 na 15. Ubu noneho ndaganira na ba masenge, ni ba masenge babiri muri uyu mushinga wo gufasha abana b'abakobwa bahuye n'ibibazo byo gutwara inda zitateguwe. Murakoze, nitwa Mukandishimiye Claudine. Njye nitwa Nyirarukundo Genereze. Mwebwe mwirirwa muri abo bana b'abakobwa mubaganiriza, ibyo bibazo murabona ko bikomeye koko? Ibibazo birahari cyane kuko usanga abana benshi ujya kubona ukabona umwana yatwaye inda bene bazitinda z'imburagihe cyangwa inda zitifuzwa. Hanyuma rero nyine hari ibibazo byinshi ko hari nk'igihe umwana atwara nk'iyo nda ugasanga ababyeyi be ntibabashije kubyakira, ugasanga baramuhohotera, bamutuka, bamutoteza, bamwe bakabakubita abandi bakabirukana mu rugo. Ibyo bibazo rero birahari cyane. Ibyo bibazo muri iki gihe cyaguma mu rugo usanga byariyongereye hano muri iki gice cy'u Rwanda. Iki gihe nyine cyaguma mu rugo byariyongereye kuko hari nk'abana babaga bari nko ku mashuri ntibabone umwanya nyine wo gutembera cyangwa ngo bisanzure n'abandi bana, ariko kubera gahunda yaguma mu rugo byabaye byinshi cyane kandi babirebere kuko abana babonye umwanya wo guhura bari hamwe, bityo bituma umubare wiyongera wo gutwara inda z'imburagihe. Mwebwe nka ba masenge, akazi kanyu, role yanyu muri uru rubyiruko ni duhere kuri wowe? Akazi kacu ni ukwegera abana bari mu midugudu hirya no hino, kuko urabona hari nk'umwana utwara inda y'imburagihe umubyeyi we ntabibone neza, hanyuma bigatuma bajyana amakimbirane, mwana bakamwirukana cyangwa se akigunga. Akazi kacu no kujya kureba abana bafitanye amakimbirane n'imiryango yabo, tugahamagara umubyeyi tukabunga, tukabigisha, tukigisha abana ko ubuzima butarangiye, hanyuma tukongera tukabigisha bakaza mu rubohero. Tugira urubohero mu mudugudu bufite urubohero, tugahuriramo tukabigisha ko nibabyara bazasubira ku ishuri, tukabigisha kwihangira imirimo, tukabigisha kujya mu matsinda yo kuzigama no kugurizanya. Hanyuma ababyeyi inda z'imburagihe bakuru babo bagatanga ubuhamya kugira ngo nabo abandi bataratwara inda z'imburagihe babone ko bikomeye bityo batazabikora. Musanga umwana w'umukobwa watwaye inda yiga gukomeza ishuri biramworohera? Ntabwo biba byoroshye, ariko nyine tubagira inama umwana akaba yasubira ku ishuri. Hanyuma rero nyine ubwo natwe icyo dukora nka ba masenge turagenda tukaganiriza ababyeyi tukabumvisha ko abo bana babo bashobora gukomeza ubuzima bugakomeza, nyine bakaba babasigarana abana bagasubira ku ishuri nubwo biba bitoroshye. Nyine turabaganiriza abana nabo tukabaganiriza, tukabagira inama yo kubasubira ku ishuri, bagasubira ku ishuri, tugakomeza tukaba hafi tukabafasha. Nyine abarimu nabo tugenda tubaganiriza, nk'umwarimu uragenda ukamuganiriza ukamubwira ikibazo umwana afite, ku buryo byibuze na bagenzi be nk'uwayo ushobora kuba yamukorera iryo hohoterwa ariko kumubwira ati warabyaye we ntabwo uri nkatwe. Umwana iyo tubimenye nk'ibyo tukagenda tukaganiriza umwarimu, nawe ashobora kumufasha, ugasanga ba bagenzi be bamwiyumvishamo bakumva ko nubwo yabyaye ariko ubuzima butarangiye, ubuzima bukomeza. Urabona bitanga iki? Ibiri gutanga umusaruro, ni ukuvuga ngo masenge ntago akurikirana n'abana babyaye gusa inda z'imburagihe. Hari n'abana baba bakiri bato nko ku myaka 12, 13, 14 ariko bafite bya byago byo gusama zanda z'imburagihe. Hari nk'abana bo mu muryango kennye bafitanye amakimbirane, abana bakora akazi ko mu rugo, cyangwa se nk'umwana ukabona ko afite uburara yaraneye ababyeyi kuryo byamutera gusama yanda y'imburagihe. Abo nabo turabakurikirana, dukurikirana ibyiciro bitatu. Hari babandi babyaye inda z'imburagihe, abana batwite inda z'imburagihe, n'abandi bafite bya byago byo gusama zanda z'imburagihe. Icyo dukora tubagira inama, babandi batarasama zanda z'imburagihe tukabereka ububi bwo kubyara ukiri muto, tukabigisha gutyo bakagenda babyumva. Biri gutanga umusaruro kuko iyo ubona abari barabyaye baraza bagaba barumuna babo ubuhamya, bakaza mu matsinda yo kuzigama no kuguriza, barisanzura, baraziranye. Ntabwo bimeze nka mbere kuko mbere ntabwo bari baziranye, umwe baga ari hano ndari hirya, ariko barahuye baraziranye, turahura tukaganira ukabona barishimye, nta kibazo, nta bwigunge bagifite. Bwana Mwiseneza Jean Claude niwe ukuriye umuryango Learn Work Develop ufite umushinga masenge mba hafi. Avuga ko bafite gahunda zo gukwirakwiza umushinga wabo mu turere twinshi mu Rwanda mu rwego rwo guhangana n'iki kibazo. Uyu mushinga masenge mba hafi mu muryango Learn Work Develop twawutangirije mu murenge wa Rukara. Umurenge wa Rukara rero ufite imidugudu 39 mu tugari dutatu,
twa Rukara rw'Imishinya na Kawangire. Ni ukuvuga ngo muri buri mudugudu dufitemo masenge y'umudugudu, ariko uretse na masenge tukagiramo n'uwitwa mukuru wabo. Mukuru wabo bivuze iki? Ni ukuvuga ngo n'umwe mu bana b'abakobwa nawe wagizweho ingaruka no gusama inda y'imburagihe, watoranyijwe na bagenzi be, noneho ku buryo ashobora gushyira masenge bya bibazo bagenzi be bafite, noneho masenge agafatanya na mukuru wabo mu buryo bwo kuba bashobora kubafasha. Urumva dufite ba masenge 39 umwe muri buri mudugudu, tukagira ba mukuru wabo 39 umwe muri buri mudugudu. None ibibazo mubona muri uru rubyiruko rw'abakobwa mubikemura mute ko ari ibibazo byinshi? Niyo mpamvu twatekereje no mushinga, kuko mu by'ukuri iyo urebye hari n'indi mishinga ihari ifite ibyigenda bikoraho, ariko mu kubireba neza twasanze mu bantu bafasha cyane cyane aba bana babyariye iwabo, usanga mu by'ukuri bareremba, tugenda hejuru tugafasha mu gukemura ingaruka z'ikibazo, ariko ntitwinjire mu kibazo nyirizina cyangwa mu mpamvu zigitera. Ariyo mpamvu rero icyambere ngira ngo ndimo mbivuga mu kanya, niba ari abana bari kuri riske, ariko burya icyiciro cya kabiri ntabwo nabivuzeho, ni abana batwite. Ubu dufite abana basamye muri iki gihe cya covid bageze kuri 40 hano muri uyu murenge wa Rukara. Urumva n'abana benshi, ariko abari munsi y'imyaka 10 yego, abenshi muri bo barigaga, ariko abandi ntago bari bakiga kuko bamwe barangije primaire, hanyuma noneho wenda kubera udukoresho dukeya atabashije kubona kugira ngo akomeze secondaire ntabashe gukomeza kwiga. Ariko kuko yari muri bya bibazo twavuze mu cyiciro cya mbere cy'abafite bya bibazo bitandukanye by'uko ashobora gusama koko akanasama. Abandi na ababyariye iwabo, noneho abamaze kubyara, cyo ni icyiciro cya gatatu cy'abahamagara masenge. Icyiciro cya kane ni abana babyarwa n'abana babyaye, kuko nabo hari ibibazo byihariye bafite. Urumva kuba umuntu ashobora kuba yasama muri ubwo buryo, icyo ubwacyo ni ikibazo. Urumva kiramwafekta bigire no ku mwana azabyara. Ngira ngo dufite gahunda y'iminsi 1000 igomba kubahirizwa ku mwana mutoya usamwe. Urumva rero ntago iyo gahunda kenshi yitabirwa mu kubahirizwa muri aba bana basamye inda z'imburagihe, kuko iyo agisama aratereranwa, mu gihe undi mubyeyi we uri mu rugo rwe iyo agisama na mbere yo gusama birategurwa, agategurwa neza, hakaba hari ibyo agomba kurya, hakaba hari uburyo agomba kuganirizwa kugira ngo na mwana uri mu nda akure neza. Ariko uyu we yasamye inda muri ubu buryo, atangirira ku nkoni, atangirira ku bitutsi, atangirira kuri ibyo bibazo byose, bikanafectinga wa mwana uri mu nda. Abenshi babyarira mu mageto n'ahandi hantu hatari heza, mu gihe wenda n'imiryango yabo ifite ubushobozi. So urumva rero ni akazi katoroshye, ariko nkuko waruvuze wenda kuba abenshi bava mu mashuri, icyo ni ikibazo gikomeye. Ni ikibazo gikomeye, ariko icyambere dukora ni muri prevention yo kureba uburyo abana bose bamenya uko bagomba kwitwara kugira ngo hatazabaho kugusaminda, ariko nuwo bibayeho tugakorana n'amasenge kugira ngo habeho kuganiriza imiryango kugira ngo yongere ibabarire b'abana, ibakire, noneho ibagarure mu ishuri mu gihe bamaze no kubyara. Mu gihe mumaze mukora muri uwo mushinga masenge mba hafi, murabona ikibazo kugabanuka? Haracyari kare, kuko uyu mushinga ni umushinga duterwa inkunga na RGB, ikigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere myiza, ku bufatanye n'umuryango UNDP. Ubwo rero uyu mushinga twatangiye mu kwezi kwa 9 muri 2020, ariko ikigaragara kuva aho dutangiriye nibura abana bafite bya bibazo, nibura bafite aho bakura amakuru y'ibyo yuko bashobora kwitwara. Ikindi cya kabiri, ko hakunda abana bagiraga ikibazo wenda yamaze nko gusaminda bakamutorongeza, bakamwirukana iwabo mu muryango. Masenge arahari, noneho abafite ya makuru akaba ashobora kumuhuza n'umuryango kugira ngo umuryango umwakire, umubabarire, bakomeze donc mumve ko umwana ari uwabo, ndetse na wa mwana uzavuka akaba ari umwuzukuru wabo. Icya gatatu, masenge akorana n'inzego zitandukanye, haba inzego z'ubuyobozi, ariko natwe nk'ubuyobozi bw'umuryango LWD tugakorana n'inzego z'ubuyobozi zitandukanye kugira ngo dufashe buri wese ku kibazo afite kuba kigomba gukemuka, yaba wa mwana uri mu kibazo, ariko n'uwagiteye nawe akaba accountable, akaba responsible, kugira ngo wa wundi abashe kuba hari abone ibyo agenerwa. Ariko nanone niba ari inzego zigomba kumukurikirana nk'abatera inda abana bari munsi y'imyaka 18, nazo zibakurikirane kugira ngo babazwe ibyo byaha bakoze. Abo nabo mubibafashamo ku buryo
ikibazo kijya ku mugaragaro no mu nzego wenda za leta no mu nzego z'ubucamanza? Yego, turabikora kuko uriya mwana wasamye inda agomba gufashwa mu burenganzira bwe bwose. Cyane cyane hari uburenganzira bwe ariko hakaba n'uburenganzira bwo watwite. Urumva rero icyo gihe icyo dukora nuko wa wundi wamuteye inda uko byagenda kose tubwira inzego zibishinzwe nazo zigakurikirana uriya kugira ngo nawe abashe kuryozwa icyo cyaha aba yakoze. None mubona ikibazo gishobora kuzageza aho wenda kikashira cyangwa se birarushaho kwiyongera kuko abakobwa 40 mu murenge umwe ni benshi? Aba bakobwa twavuze ni abatwite muri iki gihe cya covid, ariko abamaze no kubyara muri ubwo buryo haba na mbere nabo dufite ubu bageze kuri 358. List irahari mu tugari twose mu midugudu yose aho bakomoka hose. Abo nabo murenge umwe wa Rukara mu bihe bitandukanye. Abo bose ni abagenerwa bikorwa dufite, ariko icyo nagira ngo nkubwire nubwo tuvuga 338 twe tubareba kesi kuri kesi kuko buri mwana bafite ikibazo cyihariye. Nubwo tubireba muri rusange ngabo bana bafite ikibazo rusange cyuko basamye inda z'imburagihe bakabyarira iwabo cyangwa bamwe bakanabyarira n'ahandi barabatorongeje, ariko buri umwe bafite ikibazo cyihariye. Okay, hari ubyara iwabo bagakomeza bakamwakira, ariko ntibibabuze banafite n'ubushobozi, atabuze ibyo kurya, atabuze icyo ari cyo cyose, ariko ntibibuze iwabo gukomeza kumubwira amagambo mabi. Ya magambo mabi aragenda akamukomeretsa ku mutima. Noneho ugasanga niba ari na banyirarume w'umwana, umva abasaza ba wa mwana wabyariye mu rugo, icyo gihe nabo bagakomeza kugenda batereta nabi uriya mwana wavukiye hariya, kandi ni banyirarume ariko aranyura akamukubita urukonje wa kinyendaro. Ibyo birabangamira wa mwana, bikanagaruka bikabangamira nyina ariwe wa mwana wamubyariye iwabo. So urumva rero icyo navuga nuko uyu munsi kugira ngo iki kibazo kigabanyuke gishire ni uburyo navuga wenda bugera nko kuri bubiri. Icyambere ni prevention ni ugukumira, twese dufatanyije tukumva ko bitureba. Ari ababyeyi bakumva ko kuganiriza abana bibareba, ariko n'umubyeyi mu kuganiriza umwana niba abona minzitizi, cyane cyane ko n'ababyeyi bamwe hari amakuru badafite ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Hari ibigo bitandukanye, dufite ibigo by'urubyiruko, dufite ibigo nderabuzima, nibi bigo byacu nk'ubu LWD dufite iki kigo hano cya LWD Community Center ya Rukara hani Karubamba, dufite n'ikindi turimo gutangiza irwamagana murenge wa Kigabiro. Ibyo ni bikeya, ariko hari n'ibindi bigo mu gihugu. Noneho bakabasha kubigana, bakabasha kureba abantu babafasha kwigisha abana babo kubijyanye n'imyitwarire yabo ku buzima bw'imyororokere, kuko hari amakuru y'ibihuha menshi ari mu rubyiruko atuma bitwara uko batagombye kwitwara. Hari igitekerezo waba ufite kuri iki kiganiro? Twandikire kuri imvo@bbc.co.uk. Ndabibutsa ko iki kiganiro cy'imvo n'imvano mugikurikira kuri FM Igoma ni Bukavu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kuri Kisoro FM muri Uganda, kuri Facebook ya BBC Gahuza no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Abana b'abangavu baterwa inda zitateguwe benshi bacikirizamo amashuri, by'umwihariko benshi batewe inda mu gihe cya guma mu rugo ntibasubiye mu ishuri. Ese iki kibazo Minisiteri y'Uburezi irakizi? BBC yaganiriye n'umuvugizi wa Minisiteri y'Uburezi ni Madame Sarafina Flavia. By'ukuri iki kibazo kirahari, cyaragaragaye, ndetse n'ubusanzwe hari aho iki kibazo cyo gusambanya abangavu ndetse baganaterwa inda mu bihe bisanzwe cyumvikanaga. Rero muri iyi gahunda ya guma mu rugo na nyuma yaho abanyeshuri batari kwiga, ibyo bibazo byaragaragaye. Kugera rero aho basubiriye ku ishuri, twagiye tubona yuko hari abanyeshuri batagarutse, ariko rero muri abo batagarutse hariho n'abafite impamvu z'uko bashatse, abandi batewe inda. Tukaba turi mu bukangurambaga bwo kubashishikariza kugaruka, kandi hari abagiye bagaruka bakiga. Igihe rero bageze bafite intege nkeya, bashobora wenda gusubira kubyara, ariko ntibatakaze cyangwa se ntibacikishirize amashuri. Ubukangurambaga burakomeje, twizera yuko abenshi bazasubira mu ishuri.
igihe rero umunyeshuri yagize ikibazo nk'icyo ngicyo afite intege nkeya ashobora kubanza akajya kubyara akazagaruka akaba yakomeza kwiga amashuri ye ku buryo adacikiriza amashuri. Mu Rwanda rero ibyo birakurikizwa kandi ubona ko bituma abagize ikibazo batiheba ngo bumve yuko birangiye ubuzima bugarukiye aho ngaho batazongera kwiga, ahubwo tubashishikariza kwiyubakamo icyizere ndetse bakumva yuko inzozi zabo bashobora kuzigeraho nubwo baba barahuye n'izo mbogamizi, ariko akumva yuko kuba yatwise ubuzima butamurangiriyeho na nyuma yaho ashobora gukomeza ishuri akarangiza. Flavia, twagira ngo dusobanure byimbitse, haba hari amabwiriza ya minisiteri agenewe ibigo by'amashuri ku byerekeranye no gufasha abo bakobwa mu gihe baba batwite cyangwa se barabyaye bagakomeza ishuri. Ku ishuri icyo bafashwa ni iki? Politiki ihari ni politiki isanzwe ikurikizwa, ni uko uburezi ari kuri buri wese. Kuri buri wese rero n'umwana w'umukobwa arimo, ni ukuvuga ngo n'uwatwise ashaka gusubira ku ishuri ntabwo akwiriye guhezwa, cyangwa se uwabyaye uwashatse afite uburenganzira bwo kwiga asubira ku ishuri. Ku bijyanye rero n'uburyo afashwa ari ku ishuri ni ibisanzwe, iyo umwana yumva atameze neza ashobora gusaba uruhushya agataha, ariko ku bigo byinshi haba n'icyumba cy'umwana w'umukobwa. Icyo cyumba rero cy'umwana w'umukobwa icyo gifasha ni ugufasha abana b'abakobwa ku bibazo by'umwihariko bafite nyine nk'abakobwa, yaba hari ugiye mu mihango cyangwa se niba hari ishuri rifite umwana nk'uwo nguwo wagaragaje ikibazo cye ko atwite ariko wenda akumva hari isaha igeze akumva afite isereri akaba ashaka kuruhuka, ashobora kujyayo kuruhuka. Ni mu buryo buri rusange, n'undi mwana ashobora kugira ikibazo akaba yakimenyesha ubuyobozi bw'ikigo bakamushakira uburyo yaruhuka. Abonsa rero kenshi abo ni nk'ababa bari mu bigo by'amashuri biga bataha, abo ngabo numva nta kibazo, n'ubundi baba bari butahe bagasanga abana babo bagakomeza kurera abana babo kandi bakanakomeza kwiga ntibacikishirize amashuri yabo. Ikibazo cy'abangavu baterwa inda zitateguwe muri rusange ngo kirarushaho gufata intera ndende mu Rwanda. Imibare itangwa n'impuzamiryango iharanira uburenganzira bwa muntu CRADO igaragaza ko abakobwa 15,000 bari munsi y'imyaka 18 baterwa inda buri mwaka. BBC yaganiriye n'umuhuzabikorwa wa CRADO ni Evariste mu Rwanashyaka. Ikibazo cyo gusambanya abana ndetse no kubatera inda byanagaragaye no muri gihe cyaguma mu rugo turakizi, kuko ngira ngo CRADO kuva muri 2016 twakoze ubushakashatsi kuri iki kibazo, dukomeza tunagikurikirana ndetse tunakorana n'inzego zibishinzwe. Mu by'ukuri ikibazo turakizi kandi tugikurikiranira hafi. Ni ikibazo kigaragara nk'igikomeye gikwiye no guhangayikisha buri munyarwanda wese, ariko nanone gikwiye kuba imbarutso yo kugira ngo buri munyarwanda wese arebe icyo gukora kugira ngo duhangane n'iki kibazo, kugira ngo imibare tubone igenda izamuka. ngira ngo nk'uko mu byumba tugira imibare itari munsi y'15,000 buri mwaka by'abana baterwa inda, ubwo urumva ko hari imibare myinshi. Abana bakabaye bari mu ishuri, abana bakabaye bafite ubuzima bwiza, bakaba bari mu bibazo. Rero ni umuhamagaro kugira ngo buri munyarwanda wese agira icyo yakora kugira ngo turebe ko twahagarika kino kibazo cyangwa twakigabanya. Musanga hari icyuho mu gukumira isambanywa ry'abana. Icyuho kiri ahagana hehe? Ahantu hari icyuho mu gukumira isambanywa ry'abana nuko kugeza uyu munsi ntabwo twese twabona iki kibazo kimwe. Abanyarwanda bose babifata nk'ibisanzwe benshi. Mu by'ukuri ugasanga ko bamwe babifata nk'ibisanzwe, abandi tugahagurukira guhangana nacyo, bituma habaho kudahuza ko gufata umwanzuro umwe cyangwa umugambi umwe kukirwanya duhereye mu mizi. Indi mbogamizi ibaho nuko ababyeyi benshi bagerageza kunga abana n'ababateye inda, bagashuka abana ngo ntimubivuge, bakabashukisha utuntu cyangwa bakabakanga ngo bazabagirira nabi. Ugasanga rero kwa kuba
ababyeyi b'abana ubwabo batari gutanga amakuru kugira ngo ababa bakoze icyo cyaha bakurikiranwe. Mu by'ukuri haracyari icyuho kugira ngo abano bana batinyuke kuvuga, ibimenyetso bigaragare, ababyeyi bafasha abana kugira ngo batange ibirego. Ibyo ngibyo nibyo by'icyuho kigihari kigaragara uyu munsi wa none. Biramutse bikemutse, ababyeyi bakumva ko ikibazo ari icyabo, abana bakakigira icyabo, ndetse n'inzego z'ibanze kuva hasi bakabigira ibyabo, nta kabuza iki kibazo cyakemuka. Ni iki mubona gituma abakekwaho iki cyaha ari bake ugereranyije n'abana baba basambanyijwe? Abakekwaho iki cyaha ntabwo ari bakeya, abagikekwaho ni benshi, ahubwo abafatwa ngo bakurikiranwe nibo bakeya. Abakurikiranweho iki cyaha ni bakeya bitewe n'impamvu zigera nko kuri enye. Impamvu ya mbere ni uko abateye abana inda barabashuka, bakabashukisha utuntu ntuzabivuge, cyangwa bakabatera ubwoba n'ubivuga umuryango wawe tuzawugirira nabi cyangwa nawe tukugirire nabi. Icya kabiri ni uko hari ababyeyi bamara kubona abana babo batewe inda, situko barimo n'abatewe inda nabo mu miryango yabo, bakavuga ati reka twere kwishyira hanze, bakabihishira. Ndetse hari n'abaka indonke ku bateye abana inda kugira ngo bataza kubishyira ahagaragara, bakakira amafaranga y'abateye babana inda, ugasanga bayo kunga abana n'ababateye inda. Mu by'ukuri rero iki nicyo gituma abakurikiranwa bakiri bakeya ugereranyije n'abakoze kino cyaha. Ikindi kandi ni uko ibimenyetso nabyo biracyagoranye, cyane cyane ku inzego zishinzwe gushaka ibimenyetso bigoranye mu buryo bukurikira, kuko ntabwo umwana watewe inda ahita bivuga bimenyekana umwana yari amaze guterwa inda, ntabwo bivuga agisambanywa. Uko rero ko bimenyekana umwana yari amaze gutwita, bivuga yuko ibimenyetso simusiga biba bitagihari. Iyo umwana atatinyutse ngo avuge ngo wanteye inda n'uyu nguyu, wasambanyije n'uyu nguyu, ibimenyetso biragoye kubibona. Hari n'igihe none umwana aba yaryamanye wenda n'abantu barenze umwe, ugasanga bose arabavuze, ugasanga uko kubavuga nabyo bose ugasanga hapima nka deni hakabaramo n'umwe, ugasanga nabyo rero ni ikindi kibazo cy'uko ibimenyetso mu by'ukuri biracyari bikeya bituma abakoze kino cyaha babasha gukurikiranwa. Ikindi ni uko kuba abamaze gukora kino cyaha abenshi baracika, bamaze kumenya ko byamenyekanye, bakiyava mu mudugudu bakimukira mu kandi karere cyangwa mu wundi murenge, ugasanga nabyo amakuru abaye makeya, bigatuma mu by'ukuri abakurikiranwaho kino cyaha ari bakeya ugereranyije n'abagikoze. Mubona amaherezo ari ayahe mu gihe bikomeje bitya? Igihe bikomeje gutya amaherezo ntabwo yaba ari meza, kuko tuzakomeza kubona imibare yiyongera kugira ngo bigabanuke biziyongera, kuko niba umuntu asambanyije umwana akamutera n'inda akabona ntawamukurikiranye, n'undi arayimutera kuko azi ko uwa mbere ntawamukurikiranye, cyangwa n'uwa mbere akaba yayitera n'undi. Ubwo rero numva yuko bikwiye ko buri wese abigira ibye, buri wese akabishyiramo imbaraga, abana ubwabo bakabihagurukira, bagatinyuka gutanga amakuru, bagatinyuka kuvuga imbere yabo babashuka, ndetse n'ababyeyi bagahaguruka bakumva yuko abana babo aribo bari kujya mu bibazo, kandi rwo Rwanda rw'ejo, arirwo igihugu cyari gitezeho kuzayobona abayobozi b'igihugu b'ejo hazaza n'abandi bazajya mu yindi myanya. Ngo rero bikomeje gucurumva ko byaba ikibazo gikomeye cyane, ndetse byazanagera naho twebwe tutashobora no kuhangana n'ingaruka zabyo, kuko tuzagira abana benshi bazaza mu mihanda kubera yuko bamaze kubyara iwabo bakabatererana. Tuzagira abana benshi babaye imfubyi kubera ko abagabo babo abateye abo bana inda bafunze. Tuzagira abana benshi bafite ihahamuka cyangwa ihungabana bitewe n'ibyo bahuye nabyo bakiri abana. Ubwo rero urumva yuko ingaruka ntabwo zaba ari nziza. Kubigendanye no kuregera indishyi, kuba kuregera indishyi ku mwana wasambanyijwe biri hasi, bituma imiryango yiyunga, kuko nta nyungu ibona mu gukatirwa k'uwakoze icyaha. Mu gihe iyo adafunze, rimwe na rimwe bavuga ko ashobora kuba yatanga n'indezo kuri uwo mwana. Ibi mwe murabisobanura mute? Mu by'ukuri nk'uko bivuze, kuregera indishyi biracyari hasi, ngira ngo bigatuma ndetse n'abana badatanga amakuru, bavuga ati se wa mugani ndajya kurega umuntu wampagana icyo 1,000, umuntu hamagana ibyo 2, baragiye kumufunga imyaka 20-25, nta kintu nzongera kubona. Ugasanga kuba kuregera indishyi bikiri hasi ari imbogamizi mu kubona amakuru ku bana batewe inda cyangwa ku bana bahohotewe. Rero twege uko tubibona, ngira ngo ndetse twatangiye no gufatanya na Minisiteri y'Ubutabera, dushyiraho abavoka bashinzwe gufasha abantu bana kuregera indishyi, ariko turacyakora n'ubuvugizi kugira ngo leta nayo
ishyiraho abanyamategeko benshi ku buryo urubanza ruzajya rutangira umwana afite umuntu uri kumufasha kuburana partie civile, ku buryo urubanza ruzajya rurangira n'indishyi zaramaze gukatwa. Ariko icyo dushyiramo ingufu nyinshi cyane ni ugukumira, kuko ntabwo twifuza yuko abana bakomeza guhohoterwa cyangwa abana bakomeza gusambanywa kugira ngo wenda n'izo ndishyi ziboneke. Ingufu nyinshi zikwiye gushyira mu gukumira kugira ngo ntitugire abana basambanywa n'abo batanga izo ndishyi nta nubwo tubifuza, kuko nabo bafite imiryango yabo baba basize mu bibazo. Mu by'ukuri turifuza yuko iri hohoterwa ryahagarara, isambanywa ry'abana ryahagarara, tukagira imibare mike cyane y'abana basambanyijwe nabwo wenda bitewe n'uko baduciye muri humye. Ariko icy'ingenzi kandi nyamukuru ni uko gusambanya abana byahagarara, kandi noneho n'abamaze gukora iki cyaha bagashyikirizwa ubutabera, inzego z'ibanze zigashishikariza imiryango y'abana kubafasha kugira ngo batange ibirego, ndetse no kumenya abantu babateye inda. Noneho aho byagaragara yuko bamaze no kugera mu nkiko, n'ubundi tugashyiramo ingufu kugira ngo tubafashe kuregera indishyi, noneho n'ababana babe babona ibikomoka ku cyaha bakorewe byabasha gutuma nabo bahangana n'ubuzima bubi bajyamo nyuma yo guterwa inda, kuko byagaragaye yuko iyo umwana amaze guterwa inda kenshi bateranwa n'imiryango yabo, bajya mu buzima bubi. Abana bigaga bakava mu ishuri, kuva mu ishuri rero ugasanga agiye gukora imirimo mibi wenda ibujijwe ku bana, abuze icyo kurya, ugasanga mu by'ukuri ubuzima ntabwo buba bwiza nyuma yo guhura n'ibibazo. Rero turifuza yuko n'izo ndishyi zajya ziboneka, tuzakomeza kubishyiramo ingufu, ariko ingufu nyinshi cyane tuzishyira mu gukumira. BBC kandi yaganiriye n'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB gushaka kumenya uburyo bo bakurikirana iki kibazo. Murangira Thierry ni umuvugizi w'umusigire wa RIB. Muri 2019 RIB yagenjeje ibyaha 3623, naho mu mwaka wa 2020 RIB yagenjeje ibyaha 4452. Bikaba bigaragaza ko hiyongereho ibirego bingana na 809, bingana na 22.3%. Izo dosiye zose zoherejwe mu bushinjacyaha. Isesengura RIB ikora igaragaza ko abana basambanyijwe bari munsi y'imyaka 14 bihariye 48.9%, naho abasambanywa bari hagati y'imyaka 15 na 17 bifata 51.6%. Iki akaba ari nacyo cyiciro cy'imyaka usanga kibasiwe cyane. Iyo rero tugerageje kureba ibyiciro by'abasambanya abana, bari mu byiciro by'imyaka hejuru ya 18, ndetse hakaba harimo abakiri ingaragu ndetse n'abashatse. Impamvu rero z'ubwiyongere bw'ibirego RIB yakira, ukwiyongera kw'ibirego bitangwa bishingiye ahanini ku mpamvu eshanu navuga nyamukuru. Ubukangurambaga bukorwa RIB ifatanyije n'izindi nzego, abantu bagenda basobanukirwa uburenganzira bwabo, cyangwa abagenda basobanukirwa ububi bw'icyaha bagatanga ibirego. Ibyo bituma imibare yiyongera. Ubugenzacyaha, kugenza no gutahura ibyaha byashyizwemo ingufu, abakozi bongera ubushobozi ndetse n'ubumenyi. Ibyo rero nabyo bigatuma imibare yiyongera, kuko urabitahura aho batari bashatse kubigaragaza bikagaragara. No, hari n'ikindi, kwegereza serivisi abaturage. RIB ifite gahunda ijya mu baturage, ifite amamodoka, ibiro bigendanwa, aho imodoka igenda kure ikareba abaturage batuye mu mirenge ya kure, ikahicara ikahamara igihe yakira ibibazo by'abaturage. Uwari watewe ubute no kuba yajya gutanga ikirego amanutse umusozi azamutse undi, aho ngaho biramworohera akagitanga bigakurikiranwa. Hari noneho na za Isango One Stop Center 44 mu bitaro by'uturere hose. Ibyo byose ni ukwegereza serivisi abaturage. Ikindi navuga gituma ubwiyongere bw'ibirego, hari impinduka zigenda zikorwa mu nzego z'ubutabera. Nk'urugero natanga, mbere y'uko RIB ijyaho, akazi k'ubugenzacyaha kabangikanwaga n'izindi nshingano, ariko ubu RIB akazi kayo, akazi ifite nako kugenza ibyaha, niko kazi konyine. Umugenzacyaha arabyuka agiye kugenza icyaha, nta kindi. Aho rero ibyo nabyo bifasha kwihutisha amadosiye, ndetse n'abantu bakagira icyizere urwego bagatanga ibirego, kuko bazi ko bizakurikirana. Hari no gushyiraho Rwanda Forensic Laboratory.
ikigo nacyo cyongeye ingufu mu kugira ngo ubutabera buboneke, aho gifasha mu bimenyetso bya gihanga byifashishwa mu butabera. ngira ngo urabizi ko nka DNA cyangwa ADN ni kimwe mu bimenyetso bifasha cyane cyane muri iki cyaha cyo gusambanya abana. Scientific evidence zirafasha aho ngaho, aho umuntu yari kuzarekurwa kuko ibimenyetso byabuze, ubu DNA irafasha cyane, ubutabera bugatangwa. Noneho hari n'indi mpamvu ya gatanu yatumye ubwiyongere bw'ibirego bwiyongera, gushyiraho uburyo butandukanye bwo gutangiraho ibirego cyangwa amakuru. Hari umurongo w'166, 116 ya telefone. Iyi ni imirongo itishyurwa aho abaturage batangira ibirego, ndetse na za Twitter. Hari n'ahandi twasanze abatewe inda zitateguwe baziterwa n'abantu bishoboye ku buryo batanga ikimeze nka ruswa mu miryango bateyemo inda bakabahishira. Mwaba hari kesi mwabonye zimeze gutyo mu gukurikirana iki kibazo? Yego, icyo navuga ntabwo wenda twabyita ruswa, ariko iyo tugerageje mu isesengura ribikora rishingiye kuri bya birego n'ubundi yakira, hari impamvu nyinshi zituma abantu bagenda bahishira ibyo byaha. Hari nk'icyo bavuze, kwanga kwishyira hanze, cyangwa ngo umwana wabo adaseba. Ibyo byose rero ni ibituma abantu bagenda bahishira cya cyaha ntibakivuge. Kudaha iki cyaha uburemere gikwiriye, aho usanga abantu bamwe bafite icyo nakwita tolerance kuri icyo cyaha, ugasanga bavuga ati n'ubundi ibyabaye byarabaye, ntabwo byaba ari byiza gufungisha umukwe aho ngaho iyo yatewe inda. Ese nitumufungisha ninde uzatunga umwana na nyina igihe azaba afunze? Gutinda gutanga amakuru nabyo bitewe n'ibyo uwahohotewe yijejwe. Hari n'imiterere y'icyaha, rimwe na rimwe uwahohotewe nta nubwo aba yiyumvisha ko, hari n'igihe usanga batiyumvisha ko yahohotewe kuko we ababyita ngo urukundo. Ugasanga nawe niyo hagize n'ufatwa akagaruka avuga ati mumfungurira umugabo, amwita umugabo, mwebwe muramubonamo umunyacyaha. Izo ni challenges, ni ibintu bibangamira iperereza ariko bishingiye ku miterere y'icyaha. Ndetse hari naho uwahohotewe kuba yatewe nawe ubwoba ngo nabivuga, kuko iki cyaha kihanwa n'ibihano biremereye, ugasanga avuga ati nubivuga nzakugirira nabi. Hari naho usanga intege nke z'uwakorewe icyaha, aho yizezwa ibintu runaka, rwose nzagufasha, nzafasha n'iwanyu, ugasanga atanze amafaranga. Ayo mafaranga rero ugasanga niyo ahumye abantu mu maso, akavuga ati n'ubundi byabaye byarabaye, ubwo yemeye kurera umwana reka duceceke. Kwizeza gufashwa, ibyo rero byose ni ibintu usanga bigenda bigira ingaruka kuri cya cyaha mu buryo bwo kukirwanya. Hari n'ikindi navuga Yves, usibye guhishira hari n'undi muco mubi wo kunga umuryango wasambanyije n'umuryango wasambanyijwe, aho usanga hari imiryango imwe n'imwe igifite imyumvire navuga ko itajyanye n'igihe, aho usanga bunga iyo miryango yombi. Aho umuryango wasambanyije uza ukavuga ati rwose turemera icyaha, ni mu duce ikiru turagitanga, ariko birangirira ahangaha. Umwana yaba yaratewe inda, ugasanga avuga ko azita ku mwana na nyina, ndetse aho ngaho agahita avuga ati mu nce ikiru ndagitanga, yaje yitwaje. Bakabisisibiranya bikarangira aho ngaho, umwana akazabyara ukazumva yarabyaye byararangiye. Hari aho usanga abakurikiranwa ari imibare iri hasi kurenza imibare y'abagaragara yuko batwite mu makaritsiye, mu byaro hirya no hino. Byo biterwa n'iki? Ibyo ikibitera, aho usanga imibare nk'abo ngabo wavuze batwite iri hejuru cyane y'imibare y'abantu bakurikiranwa.
Ibyo byose bishingiye kuri za mpamvu navuze zo guhishira umuco wo kunga. Urumva icyaha igihe cyose abantu batariyumvisha ko ari icyaha nk'icyo cyo gusambanya umwana bakabihishira, urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ntabwo ruzinjira muri buri nzu y'umuntu ngo rugende rubadatse hano hari umwana wasambanyijwe. Aho rero niho habera ikibazo, baramufata bakamubika aho ngaho, ugasanga birahishiriwe. Igihe twazabimenya, hari igihe tubimenya ari impitagihe, ibimenyetso bimwe byaranasibanganye, ariko ugasanga aho ngaho biragoranye. Rero iyo hari nk'umwana wasambanyijwe agaterwa inda, aho niho bigaragara, ariko uwasambanyijwe ntaterwa inda ntabwo bipfa kugaragara, bishingiye kuri wa muco wo guhishira, kunga, abantu bashaka kubipfukirana aho ngaho ntibijya ahagaragara. Akabazo ka nyuma kagendanye n'ubutumwa mwaba mushaka gutanga kuri iki kibazo kugira ngo turebe uburyo cyagabanuka. Ni ubutumwa bushingiye ku isesengura RIB ikora ku byerekeye iki cyaha cyo gusambanya umwana. Hari ikintu ngira ngo wenda abantu bateze amatwi iki kiganiro basobanukirwe, ni gake cyane umwana asambanywa n'umuntu wa kure cyangwa umuntu utazwi. Mu isesengura rero RIB ikora, usanga iyo tugerageje kureba isano rishobora kuba riri hagati y'uwakoze icyaha n'uwakorewe icyaha, usanga abaturanyi, inshuti z'umuryango arizo ziza ku isonga mu gusambanya umwana, aho usanga bihariye 69.6%. Icyo ni ikintu abantu bagomba gusobanukirwa bakabyumva. Noneho ku isano rishingiye, navuga bamwe bitana ba boyfriend, girlfriend, abakobwa biga schoolmate, abigana ku ishuri, usanga ari 21%. Iryo ni isano. Naho isano rishingiye ku maraso cyangwa ku rushako, aho usanga, kuko muri ibi byaha usanga hari n'ababyeyi basambanya abana babo, basekuru basambanya, abishywa basambanywa, cyangwa se aho ushobora gusanga, navuze isano rishingiye ku rushako, aho ushobora gusanga murumuna w'umugabo asambanya murumuna w'umugore kuko bahuriye aho mu rugo. Abo nabo usanga bihariye 5%. Hari n'isano rishingiye ku kazi ko mu rugo, umukozi wo mu rugo, umuzamu, umushoferi, umushumba, abo nabo dukomatanyije bihariye 2.9%. Hari noneho na umwarimu, umushumba w'itorero, isano rishingiye ku masengesho, abatoza b'imikino, kuririmba, ibintu nabwo ni 0.6%. Rero noneho igitangaje, babana basambanywa n'umuntu badafite icyo bahuriyeho, batari bazi, usanga ni 0.9%. Bigaragaza ko rero tubashije kumenya aho aba bantu basambanya abana bacu baturuka, dushobora kubirwanya, kuko ahangaha biraduha ishusho y'uko nta muntu ugomba kwizera. Iyo shusho rero irerekana ko icyo ababyeyi basabwa gukora, kwegera abana bakabaganiriza, bakabakangurira uko bagomba kwitwara, ndetse bakabegereza icyamubayeho, akajya umwana bikamworohera kuba yakivuga. Kuganiriza abana nibyo, guha abana umwanya akakubwira ibyamubayeho, kumenya neza imico y'abantu basigira abana babo. Iki ni ikintu ababyeyi bagomba kwita. Noneho hari n'ikindi ababyeyi nk'ababyeyi tugomba kwitaho, kwirinda amakimbirane yo mu ngo. Aya makimbirane yo mu ngo nayo afite uruhare mu kutita ku mwana. Iyo umwana atitaweho, ugasanga ntumukurikirana, bimushyira mu byago byinshi byo kuba yasambanywa. Noneho rero ku bana by'umwihariko nabo bakwiriye gusobanurirwa icyo gusambanya umwana bivuze, bakabohokerwa gutanga amakuru, kwirinda ingaruka zaterwa, bakigishwa ndetse indangagaciro n'uburyo bagomba kwirinda. Noneho dusoza, ku banyarwanda muri rusange, kuri sosiyete nyarwanda ku buryo bw'umwihariko, dukwiriye kwirinda umuco wo guhishira iki cyaha. Arakoze cyane Murangira Thierry, ari nawe udusoreje ikiganiro cy'Imvo n'Imvano. Gendi Yves Bucyana, mugire weekend nziza. Mu karere k'ibiyaga bigari, Imvo n'Imvano.